Hi bashuti banjye bakunzi ba Kamere TV show ndabakunda cyane nari mbakumbuye cyane cyane wo kwa subscribe ukakora like ugakomatinga ndetse niba waranakize ku bintu tugenda tubabwira ujye ugaruka wandike ngo Kamere TV show ugire utuntu uvugaho bitewe n'uko wenda wakize kuko nabyo biba ari ingenzi bigira benshi bigenda bifasha iyo wamaze gukira bitewe n'inama twagiye tukugira turabakunda rero kandi muhaye ikaze nawe ukigera kuri ino channel wumve yuko uhawe ikaze kuri ino channel ariko icya mbere kora subscribe liking hanyuma unasharing kuko niby'agaciro hano kuri no Kamere TV show haca ibiganiro byiza ibiganiro bishobora kugufasha mu buzima bwa buri munsi imiti ibintu byinshi bitandukanye so uyu munsi rero tugiye kuvuga ku ndwara mbi cyane mbi izengeje abantu benshi ariyo mpamvu nkubwiye ngo ntuve kunyakira amashusho yawe urebe ikiganiro pako kirangije kugira ngo wunguke byinshi kandi umenye atari wowe ni mugenzi wawe atari mugenzi wawe ni umwana atari umwana twese niko bimeze so uyu munsi rero tujye kuganira ku ndwara ya trichomonas se ni iki trichomonas ifata gute trichomonas aba cyane cyane abakobwa barayumva ndetse n'abamama usanga hanini bayirwara kuko bo ibimenyetso byabo birihuta kugira ngo kuko iyo ari kumwe n'umugabo usanga gukora imibonano ye bigoye aranabyanga kuko biramubabaza kandi kumva akabura ububobere muri sexe yiwe rero biba ari ikibazo gikomeye cyane byanamuviramo gusenya bitewe n'uko n'iyo ndwara ikindi usanga mu gitsina kiwe hazamo ibintu binuka kandi buri ikintu kinuka kibangamira n'uwo mwashakanye uva rero iyo ufite icyo kibazo cy'icyo kiyodera itari nziza usanga nabwo ari ikindi kibazo gikomeye cyane ndetse n'ibyo bintu biza ukajya muri dushe ukatawaza ukoga ariko bikanga bikagaruka kandi binakuryaryata muri sexe urumva ni ikintu kiba ni kibi kandi kibangamye ikindi kandi ushobora kwandura VIH sida mu gihe ufite indwara ya trichomonas mu buryo bwihuse cyane urumva ni ikibazo gikomeye cyane ku mugabo rero usanga sexe yiwe igiramo imbere akumvamo ibimurya ariko ntasobanukirwa ibyo ari byo urumva ko we biranatinda kuba yabyumva iyo agiye kunyara arababara akumva nyine mutuntu tumurya ariko bigahita bishira ntago byihuta cyane nk'umugore urumva rero cyane cyane abakobwa n'abadamu nibo baba bababaje cyane ariko n'umugabo bimuca imbaraga zo kuba yabonana n'umugore we akumva nta santima agifitiye umugore we kubera yuko aba yumva atameze neza nawe rero uyifite uri umugabo ugomba kwihutira kwivuza ukihutira umuganga akaba yagufasha kugira ngo ubashe gukira iyi ndwara mbi kandi mbi cyane umugore utwite nawe ntago imutinya urumva ko nawe iramufata hanyuma ishobora kwangiza irasuha kandi tuzi neza ko isuha imeneka mu gihe umudamu agiye kubyara nibwo ibasha kumeneka urumva rero iyo umwana ari mu nda abakikijwe n'ingobyi n'ibindi tuzabasobanuriraho uko tuzagenda tubana kuri nucano ariko avuka nyine igihe cyageze iyo isuha imenetse rero nibwo ashobora kuba yavuka ariko iyo ufite indwara ya trichomonas ishobora no kuvamo mu mezi abiri cyangwa se mu kwezi cyangwa mu mezi ane kuko ni bakteri igenda ikangiza ya nyababyeyi umwana abarimo ikabasha kuba yakwangirika ni indwara mbi rero nkubwira ngo iyo ukibona ibimenyetso bigiye bitandukanye uhutire kumenya se ni ibiki ikindi ushobora kubona ibimenyetso ugafata ibimera kuko nibyo tubasobanurira biba bikwegereye kuko nta kintu bishobora kugutwara biba byizewe cyane cyane so rero tugiye kubana tukwereke ikintu wakoresha imiti wakoresha ukabasha gukira iyi ndwara mu gihe usanze wabonye bino bimenyetso bigiye bitandukanye icya mbere na mbere mudamu cyangwa mukobwa abanza unywa amazi kugira ngo nibura imyanda ibashe kuba yasohoka mu buryo bwihuse ariko ntabwo indwara ibikize ni mu buryo bwo kugira ngo bigufashe rero iyo umaze kunywa amazi ushobora kunywa amazi ibikombe bibiri
mu gitondo ndetse na nimugoroba ku muntu uri ufite iyi ndwara, ariko bitabujijwe yuko ashobora kunywa iritiro rimwe n'igice by'amazi ku munsi wamaze kumenya ibiro byawe, wamaze kumenya indeshyo yawe. Buriya ntabwo ari byiza kunywa amazi utazi umubiri wawe se uri mu kihe cyiciro cyangwa mu kihe kigero. Ugomba kumenya amazi wowe ugomba kunywa kugira ngo utagira byinshi nanone wangiza kuri wowe. So rero tugiye kurebera hamwe umuti tugiye gutegura, kandi nzi neza ko uri bubafashe, wafashije abantu benshi bagiye batandukanye, benshi bagiye batandukanye. Ubyumve nibinkundira ku bushobozi bwa Nyagasani. Hari umudamu nzabazanira akabasha gusobanura uburyo yari ameze, kandi yari amanyiranye iyi ndwara hafi imyaka igeze muri ibiri, ariko yarakize. Tugiye gutangira umuti wacu, dukore imiti tugiye kuba twakwereka ubasha kwifashisha ukabasha gukira. Tugiye gutangira rero, ntujye kure nyine ukurikire. So this is a suvetoma, umukobwa yambara, umudamu yambara, turayifashisha dukora umuti. Urumva ko rero ni ibintu bidasanzwe. Iyi ni suvetoma, hanyuma iyi ni cortex, nayo turayikoresha. Ndetse uyu ni umuzi w'ipapayi. Uyu muzi ukoreshwa amapapayi ari mu moko abiri, hari ipapayi y'ingabo, hari n'ipapayi y'ingore. Ipapayi y'ingore niyo ikoreshwa n'umugore, ipapayi y'ingabo igakoreshwa n'umugabo. Umugabo ntabwo agomba gukora nk'ibyo ngiye gukora. Umugabo we ateka ino muzi akawuvangamo n'undi muti ndi wa sipure, akaba ari ibyanywa. Ariko umudamu we ngiye kukwereka umuti uburyo abikoramo kugira ngo abashe kuba yakira. Nk'uko nabikubwiye, ni ibi tugiye kwifashisha hamwe njye nawe. Turafata uyu muzi dabor, urawuronga ukaba uzi neza isuku kihagije, witondeye isuku yaho. Iyi ni ipapayi y'ingore, hanyuma ushobora gukoresha isekuru mu gihe udafite blender, ariko jyewe ngiye kwifashisha blender kugira ngo bibashe kwihuta bidatinze. Irahagije, hanyuma ndashyiramo utuzi duke, duke cyane, ni nk'ikiyiko ushyiramo. Gusya ya mizi, ahindi kukubwira impamvu nashyizemo utuzi ni ukugira ngo blender itaza kwangirika bitewe n'ibyo ngiye gukora uko bingana. Wabirebye uko bimeze, biba ari umweru. Hanyuma ndafata pade ku bakobwa,
ugomba kuba usa neza wakarabye intoki zawe zimeze neza. Urafata pade ushyiremo hano ya mizi nyine y'ipapayi. Wabirebye turafata ya suve yacu tuyambike suveto, nako turafata suve tushyiremo pade. Niba wibazaga ngo ese suve irakora iki, ni ibyo ngibyo igiye gukora. Nkuko ubireba nko kubona ibi twakoze, urafata ibi uhite nyine wambare. Numara kwambara utegereze nibura mu minota 20 wambaye ibi ngibi. Ushobora iminota 20 wambaye uno muti, uragenda ugakuramo bya bintu byawe binuka na bya bintu by'umweru bitameze neza bikaza ahangaha. Nyuma y'iminota 30 ugomba gukuramo iyi pade ukayijugunya ahabigenewe, ejo nanone ukongera ukambara. Hanyuma rero iyo ukoze ibi ngibi ntabwo biba bihagije, ari nabwo tugikomeza gukora umuti unywa. Ntabwo uwambara uyu wonyine ngo bibe birarangiye, kuko n'indwara itesha umutwe infection trichomonasi bifasha ku buryo bw'umwihariko. Urabona hano tuwazanye isafuriya, hama iyi safuriya tugiye iyi ni sipure, bayibereke neza kuri ino TV mubashe kuyibona, bakwereke n'igiti ukuntu kiba kimeze, kuko ushobora kuyitiranya n'ikindi giti cyitwa pinusi byenda gusa, aho kugomba kumekinga shuwa n'impumuro yabyo ntago ari imwe. Ariko nanone uzikeneye tuba tuzifite sipure twateguye z'umwimerere, ushobora kuza tukaba twazikugurisha kuko zivura indwara nyinshi zitandukanye tuzagenda tubabwira. So urafata rero izi sipure nk'uko ubibona, nibyo ndi gukora. Ushobora gukoresha iyumye, ushobora gukoresha imbisi, iyo ari yose wayikoresha nta kibazo rwose. Hanyuma utobore. Hanyuma urashyiramo amazi, so tugiye rero muri cuisine guteka umuti wacu. Urabibona rero umuti sipure wabonye ama utuntu twakonore tugufi, pinusi igira utuntu tureture ako byenda gusa bifite kara yenda gusa nabyo. Ubu rero umuti umaze gushya, tugiye kujyana tuyungurure tukwereke uburyo nyine bifatanya n'iriya mizi bikakuvura burundu, ntuzongeye kugira ikibazo cy'ama infection cy'ama trichomonasi n'izindi ndwara zifata mu myanya nyibarukiro, ukaba urakize ukamera neza ukagira ubuzima bwiza, ibintu byose bikaba sawa. Twagiye rero tugiye kuyungurura umuti wacu turebe kuko twawuteguriye turi kumwe, ndumva nta kibazo na kimwe waba uwufiteho. Tugiye rero kuyungurura, akayunguruza gasa neza. Uyu muti urindira gatonya ugahora,
hanyuma urumva wambaye ya pade twakoze turi kumwe angeza ukanywa none umuti igihe cy'iminsi irindwi infection cyangwa trichomonasi cyangwa n'izindi ndwara zifata mu myanya ndangagitsina ziragenda burundu ku buryo ushobora kwibaza niyo yaba yarananiranye ibindi ukabikora ububashije kwivura mu buryo bw'umwimerere kandi mu buryo bwa burundu ku bintu ushobora kubona utabasha gutakaza amafaranga utagize ngo byagenze gutya na gutya ariko ukivura ugakira ukamera neza mu by'ukuri rero turabakunda turabishimira naho utaha Imana ibane nawe.